Ubu buhinzi busigasira ubutaka ni ubuhinzi dushaka gushyiramo imbaraga nyinshi muri iki gihembwe cy'ihinga kiri imbere, kuko twabugerageje mu bushakashatsi dukoranye n'abafatanyabikorwa batandukanye. Hari RICA, Université y'i Bugesera, hari abitwa ba Bridge to Rwanda n'abandi batandukanye, ntabwo bavuge bose hano, tugira ngo tubashe guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Hari imvura nyinshi iragwa igatwara ubutaka mu isuri, noneho n'igihe cy'izuba ryinshi amazi, kubera ko bwa butaka twabwe exposé cyane, amazi agashira mu butaka vuba. Ubu buryo rero bwa conservation agriculture, icya mbere, iyo ubuhinzi, ubutaka ntabwo tubukomeretsa. Ni ukuvuga ngo turaharura, twamara guharura tugaca imyobo aho tugiye gushyiramo imbuto n'ifumbire, noneho tugakomeza kubagara ndetse no gusasira kugira ngo ibyatsi bimera bitaza kwaffectinga umusaruro wacu cyangwa se kuba byagira compétition ku myaka. Ubwo rero icya mbere harimo kubagara ubutaka, icya kabiri harimo gusasira, icya gatatu ni ugusimburanya ibihingwa. Murabizi gahunda yo gusimburanya ibihingwa ya crop rotation, cyane ibihingwa bitari mu muryango umwe. Ibyo bifasha kugira ngo ubutaka bwacu, kubera ko tudagikora kuraza ubutaka, tubashe kubukoresha kenshi ariko budatakaje intungagihingwa zose cyangwa umwimerere wo gutanga umusaruro mwiza.